Isengye so yumusi, isengye so yuhanuzi. Muri kumwe na Prophet Ndayimana Claude nkuko bisanzwe buri gitondo ku gicaniro. Nje kukubwira ubuhanuzi mpawe buvuga ngo haracyariho ibyiringiro, Imana ikomeje ibyiringiro byawe ntibizanyeganyezwa. Turasoma ijambo dusanga muri Yobu 14 umurongo wa 7. Ijambo ravuga ngo erega hariho ibyiringiro yuko igiti iyo gitemwe cyongera gushibuka kandi kikajya kigira amashami y'ibitontome. Ndagira ngo urangu ruvuge ngo haracyari ibyiringiro. Umuntu umwe yaciye ku giti asanga umuyaga wagikubise hasi, aragenda mu rugo aho atuye ariko ajyana igitekerezo kivuga ngo nzagaruka gutema kino giti nkivaneho inkwi njye kugicana. Mu gihe yagarutse agiye gutema cya giti ngo asanga cyongeye cyashoye imizi, asanga cyongeye cyazamutse, asanga cyongeye cyagize ubuzima. Uyu munsi wa none rero Imana igiye gukora ikintu kidasanzwe mu buzima bwawe. Aho wumvaga utentebutse, aho wumvaga unaniwe, haracyari ibyiringiro. Uyu munsi rero kino cyumweru ndagira ngo nihanganishe Abanyarwanda mwese cyangwa se twese aho turi, ubwo twibuka Jenoside yakorewe Abatutsi, mbabwira ngo uyu munsi mukomere kandi hari ibyiringiro byinshi. Ibyiringiro si igihe udafite ibiguca intege, ni igihe uhabwa imbaraga zituma ugenda hejuru y'ibiguca intege. Ibyiringiro si iby'abantu bose, ni iby'abantu bafite umwihariko wo kwizera no kwiringira mu Mana. Uyu munsi wiringire mu Mwami Yesu, uyu munsi wizerere mu Mwami Yesu, uyu munsi uhagarare mu Mwami Yesu. Hari ibyiringiro, ibyo ubona bitagenda, ibyo Imana yakoze biraguha ibyiringiro by'uko hari ibindi bigiye kuza, ibitarakunda bigiye gukunda, ibyananiranye bigiye gushoboka. Haracyari ibyiringiro. Imana y'amahoro iguhe umugisha. Ndasengeye igihugu cyacu cy'u Rwanda, ndasengeye abantu bose mukurikiye aho muri ku isi hose. Imana ikomeze ibyiringiro byanyu, kandi mbonye Imana yongera gukora ibintu bidasanzwe ku muntu wese wari ufite ubwoba no kumva ahagaritse umutima. Imana iguhe umugisha. Nakupenda sana, cyangwa se nawapenda sana. Bye bye.